Madamu, ati vuba vuba, akabashitsi bambwiye ngo bageze ku muhanda, bimeze bite? Wowe uri kwikatishwa kwatishwa mu nzu, uri kubona bara bashitsi turabagaburira indo. Urukundo barabyita urabwo banaramagana. Hello, yes, ngo mugeze ngo ku muhanda. Barebe bari. Sawa, kanze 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 bare. Kanze dukarange. Muga. Dore abashitsi bagiye ku nzu. Kandi nguyamaga kujaja waza kunkinatukira, singuyamaga, uramba ni wawe, uramba mu muryango wawe. Abantu b'abagabo nabo gukinanukaho. Eh, don't tell for where. Nibe twaragabanya inzu. Abo ntibagiye kukubwira. Uzi ko mfite akarori hano iwanjye kaba karimo n'inzoga. Utumire. Ningo si mama yanjye. Ubu iwawe utayinyweye, si uje gushukura ko iwawe uzifite. Dore iyi mbuga Brandino de yaratugabanyije. Kandi ejo bundi aherutse no kunzana amafaranga y'ikode. Amubwira ati rero uriya muntu wo tugabanya inzu nzayamusaba nyakuzanire. Ariko Nta mafaranga afite. Nze kubaza ikibazo kimwe, sibyo? Hari umugabo wishurira undi, uzishura icyumba cyawe cyo hirya, nange ishura icyanjye cyo hino. Ahubwo ejo bundi nagize ikibazo, sibyo? Nagize guca njya kugura indagara za sengisi, siko suziya nibo batugabanyije ya triplex irimo. Nasanze imisumari wazikuye, indagara zanjye niwo wazijanye, nuko nacecetse. Mba mubwire rero wa mugabo we. Ntabwo ndusha amafaranga we, ntabwo ndusha amafaranga. Yego. Kujya kurya indagara. Sebugunzu. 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 Uburaga tuzaturana amahoro ra. Basi. Wajya mu mirimo, wajya muri business zawe. Mbabarira kubura iyi mbuga ndege kwibonera abashyitsi. Imbuga ipasuye kabiri, sibyo? Aha niba ari iwanjye, nawe harani Ariko iwawe. we mugabo, tugomba kubana mu mahoro. Dushaje rero uraza kumvuruza. Tugomba kubana mu mahoro. Hari umukubuzi ubwira se kudadoza no kugutiza, kudadoza no kugutiza. Ibintu ntabwo ari byo gupfa gukubura imbuga. Yani icyo nshaka. Aha. Bo. Urabusya bita ubumera. Kamere baragute. Ariko wa mugabo, ndakugiriye inama yo gukodesha inzu muri abagabo babiri. Icupa zo kuryama se ugafurura bikarangira ribi. Dore abandi mu nzu barakaranze, ndi guhumurirwa wari kwiyanuza amaturubu mu nzu yishonje. Uzi niba bakayanza ibyabo, bakayanza ibyabo, mbeye bagabanya gushuku. Gusa wambaye amafaranga ukajya guhaha nanjye ukajya ngikaranga. guhasi ko niriwaha iyi turupu iri kwinjiza amafaranga. Hasi ya turubo wayiguze ikindi bawiriwa. Bakangutse. Genda ukopeshe n'ibyo kurya rero turya. Ntabwo menyanaga n'abantu bacuruzaga uburayi. Ubundi ibintu byo kurya birakureba, sibyo? Ibyo kunywa bikandeba. Mu nzu harimo amazi. Gusa amazi ndayamaze. Ufashe amazi ukajya kuyacuruza hariya ku mupaka wo muri Kongo, ndobo yagura. Mbere ko mwigiraga abanebwe. Wombeza amafaranga njya kuvoma ibijerekani nka bitanu mbijyaneyo. Waje kudaha kuri sebeya. Sebeya sininde wayiguze. Bo rero ngewe, sibyo? Umugabo muzima kwiba yicaye mu mbuga subaga ikimuga kutajyaga mu kazi. Uriya mugore ngo muri inshuti sindakunda, ejo uragenda agakorana ku gasahani ukajya ukambana nk'uruyumbo. Ubu kugira yirirwa ari kundeza abagore ngo ambaga ibyo kurya mfite umugabo mubi. Gusa waga ibyo kurya mbumwaya waribuze ngo waba umwaye. Mbabarire. Uzabyemera wahomba. Amafaranga njya Uzabyemera wahombanye, noneho n'uwo gusaba wamubuze. Mbereza amafaranga njya kwihangira. Dore landlord ngameze ke ngo gageze hasi n'ibintu dusigaye wirirwa. Mbese uri kubeshya. Dore uri kujya gukinanga amase, uri kujya. Amaso agenda umwana wo gukina amaso cyangwa Umara umwuka, umara umwuka pe. Ndagushaka ibyo urajya nubiburusha kwahira umucaca ari mu kibaya, ujye kugurisha abantu bafite amatungo baguha amafaranga. Umugabo Kuko muzima njyewe cyangwa uriye mu rugo. Kuko njyewe ubwo mwanya ariko kateguba mu rugo banjye ibyo babakuriye iwanyu, njyewe gutya ndacyari mu rugo, njye ndo navuye mu rugo. Wavuye iwanyu ujya kunshaka, ugomba kungaburira no si mugihe uzakugabura njye afite akazi. Wosubirayo. Yego muga. Asekretari. Ine. Hariya kwa kiriya gipangu cy'umutuku. Abaye umufundi. Haga ntabwo mwiga. Abaye umufundi uri mutoya. Ndakeka ari hariya tu. Ni hariya hirya. Ni hariya dukomeye. Buriya ni hariya hirya. Imana birabahaza. Bwira umugabo ndagenda batagucisha mu jisho. Bari kubikaranga sha. Narindagira cyane imena ifashe. Akaya mavuta usigaye urayahaha iwanyu. Gusa amavuta nguze ejo gahise gashira aka kanya. Wacu bakubwiye ko babuze amavuta ra. Ni munyugwa nico kintu mbazi. Narindagira. Umuntu? Unyumvire. Umuntu mumuha abaherezaga umwanya akavuga ati umugore wanje ashaje arambona uko abishaka. Mukavanga inzara ngira bishe. Bagenda kubona simba ndi kukurya. Mugabo utana. Mubura mwabona ibyo yigiriye mu kazi k'igihugu. Mukasaga mu kurindagira ngarushaka umwanya ngo ibiryo ngo mu rugo byari bihari. Iyo nzara yo mugema. Umva igikarango. Ariko abo muzima no kwiyumurika ibyo abandi atatanga ifasha. Bashe, si ushonje se? Kanze ngikemure. Je ko ngiye kukugaburira iki kibazo. Gakunzanira ifasha. Posho. Guma ndubuje. Umva ikintu gikomye ushuguye. Sibyo? Yes. Ndaje. Baraguhambiye n'iki? Kubiterura rondita vitamine data. Ukizi gusharinga utu tuboga hose ubundi uradusharinga ibyo n'umuntu urayibona arahita agira apeti. Sheya. Baraka. Ubundi wowe uri kumwe no muri rugendo ukitwa n'inzara. Ajya mu nzu baramutse bose bakakwiga. Wagende. Nanjye bahamagara nari ngira icyo. Shama. Mwese sha. Ariko kumbe wagihugu. Wese usigaye utuye. Muri iki gipangu ariko mwayobye pe. Twagiriya. Turagaruka. Ko nyuma na nyuma biranze turahageze. Kazungu ni gukombe zagiye bana. Igihe cyo kibaye kinini. Uzi nari mberuka. Bose gato. Oui madame. Ibyo ngomba iki? Uramuga bakajya amenyera nizajya imana. Uramuga bakajya amenyera nizajya imana. Ibyo ngomba iki? Ntabwo ndi kubyumva. Ibyo bose byaba biri nyende. Ngende. Sawa ndaje byore sawa. Tugende mu murabona. Yewe. None kuko ndiko natangiye kudusiga hanze niho baratwakirira. Oya yazana ibiryo se ubonye sikavuze canke turanze ko rwamagara ku kibi. Ndumvishe kavuze ngo barabyibye. Ikibiryo hano cyo ngiye cyanzanye ufite inzara. Wagana n'umuntu utamirire. Nani cyanzanye na umva no guhita nigendera pe. Ufite inzara navuye kusaswara inzara. Reka tumutegereze turebe. Yaragaho mu rubanza binahari matagaho mu ruri kumva. None umuntu aricara hano nta kintu ari kumva muri ndobyi. Ndikumva nibyo. Ibyo ngo bigenze ute? Nsohotse hanze mbiteretse aha ngaha nsubira mu nzu ngarutse ndabibona. Ndumvaza ngo bigiye neza. Ese madamu ko twagushishana? Ariko nisegeta n'urugore. Nyine twaduturanye n'igisambo ntabyo uzi kandi narabikubwiye muri uyu mugabo. Noneho mu kanya kenshi yari ambaye mu gihugu n'ibi akiceza. Iceza. Genda umuzane. Muri. kundebera muze mubwira abagabo ugenderanye n'igisabo. Njye ntabwo navuga ati ngo igisabo. Yewe ibi biryo ni Ibi byose kandi abantu b'abagabo. Umuntu w'umugabo urifataho n'umugore wawe muri abantu. Ibyo bijyana umugabo wanjye yabihashe, ngwiyame, ngwiyame. Ndamufashe. Ndahise ahubwo.